Bicyura buhoro, ahubwo nayisize hano ndagaca. Bijyanye biruzuye, ndagasa. Se nikozeho nje kureba uriya muntu, ndebe basi niba nanamu twaganira nkanibonera ayo kwirira. Ariko tunasigaye akize, ariko nagenda akize none si ibi byangwe. Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. You think say they wise? Woman. Here is God, oh. Will you keep quiet? Umuntu nzindutse ra, imvano ndaje we. Ah. Tony, Tony, Tony! Abasha! Ubona, hakuno mbona sha! Oya, sha! Aya ni amafaranga mwana, nubwo bakize mbere. Ukaba ndakaze na. Naho ubundi se? Aha! Hano kwa kwicara hano mu gacucu mwana. Oya, nta kibazo. Nageze aho ntabwo nabona aho nicara. Ubundi mbaga muri kwe. Ngaha tube turaganira. Ariko mwana, urugo rwiza mwana. Sha mwana, biheke urugo rwiza ngo pe ntarwo. Ariko si kutagira ngo ushake n'umugore mwana. Aho nanjye icyo kintu kinoze ndibaza. Buriya narebye kuzagenda ntamo hano njyenyine, sanze ari ikibazo. Ukazana umugore nkamwe ibyago bisururu. Aho wowe unsengera mubone mwana, uri kuboko bw'abahoze sunda. Ariko si reka nkwereke, reba hano hepfo kwa Samusoni. Samusoni afite abakobwa babiri beza bana we. Noneho hari igikuru, cya gikuru nakigushima. Tumeze sawa. Kimeze, ariko n'umupira wabo ni mwiza, ariko wowe uzakunda mbere ni wagumana nawe. Ubwo washaka sibyo umukobwa w'umutima, bana kuzaza nitumara gusezerana. Bari abana bo kwa Samusoni. Nararezwe. Wibuke ko Samusoni ari n'umwadeperi. Uzi uko neza. Aha. Uramutse ubimukiye kaze nikozemo utwenda tugenda, ariko si kubera ashobora guhita aza ari kwirukanka mfite amafaranga, kaze mwereke utuntu ngiye gukora. Ahubwo reka nkwereke, genda wambare nk'ibi byawe. Oya, ibyo si ibyo mbwiriza kaze. Ihute, sha. Kaze mbike kano tuzazima gatebe. Ndagaswigira. Ntasanga bakanyuzeho. Ariko Tesi, ikanzu ya gisheri yampaye mo impano ko nayibuze? Sinayibonye nayo ku mugozi mu cyumba. Imyenda bateye ipasi ko ntayirimo. Ya sha. Ntabwo nibuka ahantu yambitse, genda urebe neza. Ariko nsa nk'uwayibonyeho pe. Wayibonye he? Nayibonye mu cyumba, ko ntabwo nibuka neza ahantu nayibonye, ko nayibonye. Genda urebe neza pe. Ese ugiye hera? Sha, byibaye ndakubwira neza. Ni ukuri pe, ndi kubona washushe. Ariko ndi kubona ufite gahunda, mukobwa. Tesi, ubwo nyine bye, turabonana ntaje. Sha, urashushe muri iyi minsi. Gutya si sawa se? Aha, utyo. Ese mva mushi. Aha, twagiye. Sha, nanjye nubwo ntaragerayo, ariko nza, ariko nanjye muri Ikintu ugiye gukora, ugiye kugenda unyereke. Si ibyo nibyo bwiriza. Ariko ubona bafite Gutya byaba ari sawa se? Nah, twagiye. Okay. Ugende ukore ushishoze, ugiyemo neza, ugende guhegara. Buri nizere gusanga. Umva, baba nta kindi kintu baba bakora. Agenda bahagaze. Ni babiri, ubwo wowe urashima, ntabwo mbizi. Hasi umwana kubizi yambaye neza. Wagenda ukora uko byumva, ntabwo ngiye mbizi ukuntu abigenza. Aho ntari. Genda sigara nicaye. Umuntu w'umugabo uhagarara hano hafi n'abantu batekereza. Humura, wowe ugenda guruka, gerayo, ariko ugenda ubikore. Gerayo nyine, wowe ugenda, umva, ariko wibuke kuzagura ka kantu. Genda, ariko genda. Itesha mukuru se abakobwa b'abanyaburi se bose barahari. Ni umwe uhari. Ntabika nzi murebe. Umfasha hariya bari kugushaka. Mbese uri kunshaka? Ni umuhungu. Ameze ute? Ni ngombwa kukubwira ko ameze? Sigenda uramubona. Avuze ko ari gushaka njye cyangwa se ari gushaka Sara? Ni wowe ushatse, wowe nsobese. Genda umubwire aze. Ngiye kumubwira aze. Cyangwa akajya kureba uwo muntu wawe. Yes. Abantu bari kunshaka, baba bari kumbaza. Imvura kandi iyo ivuye iratuma mubonana. Mana. Ni uri Mfasha. kunshaka? Ninjye nagushaka. Oh, sorry. Oya, ni kumva mve mbwira ngo ushaka iki hano? Umukobwa bandangiye kuko. Ntabwo urangiye njye turi kwishyura, ntabwo nagiye kwirangisha. Mbabarira mbwire ngo ushaka. Waje ku gipangu. Wowe. None uri kunshakira iki? Uri kunshakira iki? Mbabarira, nta miganire yanjye nawe, genda subira inyuma. Think say you dey wise. Biriya. Buriya. Ese ukubona mbaye. Ntabwo nyine ngo wongere ufite ubaye ubujyane iyo hirya. Ubajije ngo ushaka, ntabwo wambwira ngo umbwire ibintu. Mbabarira, subira inyuma ahubwo, subira inyuma. Ese ko neza ari ikibazo? Mbabarira, tworoherane, dufashanye, dusubireyo kwikuzana izo ntoki Oya. kuzijyana. Gusubirayo, oya, ntabwo nasubirayo, ari bubone njye kureba. Okay, wanze gusubirayo neza, urasubirayo nabi. Nabi. Nabi, nakubwiye ngo urasubirayo. Ntabwo Nabi. nasubirayo nabi, twahuye. Jesus! Say na eyes dey pain me abi wetin be that? Oh, sorry. Don't cry, don't cry. Urebera umukobwa ntizakimara ibintu byo kuzana umugore mbivuyemo pe. Ntabwo umuntu yakita bwa mbere ngo bigende gutya, abo kabanza bembe imyenda ndetse. You think say you dey wise. Kumeza icyo kuri kungonga cyagenze. Wa mukobwa we, bereke ibyo mubona nabyo hano ni uruva gusenya. Utahamo hano se? Ntawe iki gipangu. Uriya mukobwa w'inzobe uramuzi wambaye amadarubindi se? Eh, Tesi. Ni agatesi ubusa, reba ibintu ankoreye, urabibona? Sha, ihangane pe. Eh, bite? Akira, ihanagure. Cyane nawe kabisa, wagira abakobwa bawe bose bameze nkawe. Nese ubwo bigenze ute? Cabireke, buriya uru rurwanya uhereje hariya. Kuki atabibona twahuye? Amakuru se? Ni meza. We tira cyangwa reka nzakagukorera. Oya, nta kibazo. Bose utahamo hano? Mm. Baba kwita nde? Bayita Sandra. Sandara. Sandara ni akazina keza. Meza. Sha, wampa nimero yawe se tukazavugana, ko ngiye guhindura imyenda, kuri kureba uriya mukobwa ibintu ankoreye? Uvuye hese? Mvuye hariya haruguru. Bo ajya utahamo hano? Nihoze kiriya gikorwa cyo kibamo hano, vipe zacyo. Sha, ewe, ubwije ukuri, wa musore we, wari wayobye. Cyangwa se noneho ubwo yaramarayika. Ubwo guhindura imyenda. Ariko wa musore wamunyihera kandi ugacyata se kimwirutse. You think say they wise? Wazeze yaje. Nicare ko n'ikibuno cyabaye koko cyasaheze. Say na eyes dey pain me abi wetin be that? Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. Mara tureke kugira ngo ko Ngo ndi kubona zuruzuru ruzanye urukwende rw'urukabuta nabaga abagabo basigaye barisaba Iminyari. Iminyari kutasa. Sinamenya aho wayisize, wasanga winyariye ku itama. Ngaho tubigira tuti Ahantu wanyohereje ariko. Akagira inkuru no muri ako Nakwibe. Barakubonye zizi yazi. Na Kandi ko nawe utangiye kwi oya vuga bigenze ute? Zizi. Mwana, uzi umukobwa uri hariya ibintu nkora. Si wowe wanyoheje, sinanibereyeho nta mugore ngira, warangiza ngo ushaka umugore. Ariko umva nyine nkubwira. Oh, wabireka. Ubwo wasanga wagiye Niba- kumubwira ngo uzamwubakira inzu mu mutima gwawe urimo nawe se iyo nzu za mitoma za kera. Wenda iyo umwanya tukavuga. Mushyira nibwo muvuganye. Wasanga rumeze. Wambaye ibidorobindi hariya. Bari kukureba nka kirisa kureba kuko Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. Aha na nawe ukubwira unara ruguru n'agasinzi. Aho uriya cyakoze. Soft man aha na nakubwiye. Izi nimero ya telefone ye n'amazi. Yewe we. Aho kiriya. Man, tugende banze mpindure n'imyenda. Ndanayingwa ariko tugenda. Tugende banze A soft man ah na nawe ukiri. Uzagaruke tuje kumureba. Soft man, soft man. Nawe ubundi ibindi byo bireke. Hindura aho umubwiye umuhamagara. Kiriya gikobwa cyo shaka. Wawe wamuhamagara kame n'icyo ariko n'icyo cyiza neza narakibona. Waraje. Narabwiye sha ariko mugira vuba wana ibyo ukubwira. Ihangane mari ndaje. Gira vuba wumva uhita unamuhamagara ahita agusanga hano saa 3. Barasha bireke. Uretse ko atari ikintu mbuze. Ahubwo sha baburetse ariko ndaje tuvugane mwana. Ukuntu bigiye kugenda. Umva se. Yewe we. Ubwo nyine gaje kumubwira se. Umuhamagara ariko. Ahubwo ubwo Alo. Bimeze bite se? Unyibuka se? Ah. Ne umva sinajyaga nyine ngo nsure tu. Nyine reba uramanuka gutya mu rutambiko ka gahanda reka ni kudutaka. Bo noneho uhita uzamuka uhita ugera kuri kaburimbo, nujya kuri kaburimbo mpamagare ntari ndaza kukureba. Ntari bisimbuka. Sawa. Ubundi nabikubwiye. Aho kanze ndebe. Nagiye kuvuga ngo tujye turanywa ariko turanywa tashi. Nta kibazo aha ndanazirwa tomera we. Ibyo ntari ibintu birenze itonde mu kanya arabasha. Nageze ku muhanda he ndibona imvura iguye baduhure. Nanjye naje guhagarara aho ngaho nanjye ndagusanga. Tommy Srition. Sibyo? Iyo twicanga tuganire gato. Nyine bose tukaba twicaye hano muri iwanjye. Wiki? Hano iwawe? Oh, uva we! Yeah! Uva se ndafashamo. Umuntu wagize ikibazo. Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. None muri urufunguzo rwafunze. Areba amazi neza sha. Ubaza amazi yareke mwana. N'ubundi nari nyabuze. Ubuze se wari ubuze. Aha, ariko kambe nigendeye kuko nyemwe muraganira. Ukenera ndagaza kupfira. Kambe ndi kwitwomba isafuriya. Think say they wise. Woman. There is God, oh. Uje ntugire ikibazo Will you wabona keep umwana. quiet? Byose. Ubona iwanjye nziza nisanga. Uzajya gushaka. Kuki? Nawe se? Ase ibi bintu uri kubona bizagenda ukemura. Uba se? Zo kandi kuri kwitotomba bigeze. Ntabwo bizavamo. Ibiki si kandi bitazava. Ubwa mbere wa wundi byankoreye. Nawe nabone muzere byakoze ngaragiye. Sinagwa araje kugusura. Mani muhano ngo ntari wagiye. Umva rero kamwereke. Uzi kugenda ugenda. Tugiye kujana. Sibyo? Oh, sorry, sorry, We sorry. nidusangayo na wa mukobwa. Mbese tujya Cya kindi we n'ubundi turagisanga kuko ni iwabo. Umva nyine. Nyine umva mubwire. Nabuze nabaye. Nyine umva mubwire. Tujye kujya kumusaba imbabazi uvuge ngo wari ukugira ushakishije umuntu kuri ugasanga yahise araruka atagukunda. Niyanga kubyemera Aho nabyo ni uzashakira ahandi. Niyo ukomeza kwa. Eh, Sura mwana nshuti. Reka tugende ahubwo afata yambara ingofero bigabanya ibintu. Tugende. Think say they wise. Ntari bitu. Ibijumba, ibijumba. Uruvuye kandi. Tuzajya Ni rwa rundi. Basha peti. Maze biteze. Bitesha. Uko nyibuka se? Kureba neza ukirambona. Ah, Sandra arahari se. Oya kabanza nkuba. So bizake ko ryo. Sandra arahari ntawe uhari. Sandara. Kandi se wowe ugakoresha umutwe. Kiri kugutesha umutwe kino ngiki kibaga cya Diana zino myenda. Kibaga cya Zisina. Ubushize cyaje kureba Igikoze cyane. Cyaje kureba wa wundi. Uzi ukuntu cyaje cyane. Ceceka mu kinywa. Ntabwo nurije mwa. Cyane ukuri pe nukwihangana sibyo. Urane nshaka kugira ngo ceceka kugira umukino wabaye iwanjye ntabwo ari kubona nawe ni n'abatuye sibyo. Mbabarira niba narakubabaje mwihangane sibyo. Think say they wise. None se uragiye. Sigaraho. Ugasubira Wowe sigara usigara umuco. Ndamubwira ko wagiye. Uwo sinindabwira. Mukuru we. Umubwire nta kibazo. Tuzagaruka tuje. Azagaruka huma nahagiye. Niwe ushakamo umujana mariye iki? Icyo gihe cyo sigaranye sigaranywe mu rugo. Yego. Ako bose arakagura pe. Bantu we. Ubwo nakoze buratinda mo. Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. Ndasekweye. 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 Oh, ndasekweye. Ako byavuye kure.